Aranzala, aransuzugura pe. Ariko njya mwishujuguza akasuzuguza. Kumbi uriya mugabo umupfumu yandangiye si umwe sikora ubu ibi bintu ntabwo ari shyashya reka nze nshake uburyo nakwiteza imbere ibyago mbireke mbane n'umwana wanjye amahoro nshaka gucyaneza imbere niwe mwanzuro ntacyo bashishaga kamvelope kaduga ara wa mwana ucuruza utumvirope hano arihe kaduga nzanira kamvirope ye ni nguhe ibyanga bise mamanje izangahe yewe izuba ryaratse ibintu byarabuze intoryi zarahenze ugiye izi ngizi ijana ndagushyiriramo gatanu ngushyiriramo n'utunyanya byarakomeye yanjye turayumva uzi ibintu yankora twakoze ubukwe bwiza ariko turebaho ndetse n'ahandi nta kundi ariko urakubuza umubabarire ku bintu nagukoreye dore reka nkongeze n'agapavuro n'agasereri ndakaguha pe n'umuntu wangiriye inama w'inshuti yanjye rwose ariko wihangane naragututse nta kundi yewe ngaho urakoze inshuti zanjye zisigaye ziza kundeba ncuruza utuntu tw'utu amandazi se mandazi arahari baruje gushaka agati k'ishyamba uracuruza n'ibigende abakuru bari kunsaba ngo ibyo ushaka byose urabihabwa ariko bari kumbwira ko turi bubanze kuryamana kugira ngo bikemo neza Ah!
ariko nsaba yuko wakitegura tugatangira imihango watangira ukirambika ku ruhande ukirambika ku ruhande watangira ukirambika kuko niko abakuru bari kunsaba ako babyeyi bizaca muri I'm going to go to the house. Turamukwerekana. Nari bituramukwerekana.